nongeye kugusuza kandi nkwaha ikaze yo gukurikira Jo Media TV mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ndetse nawe ugeze kuri channel yacu ari bwo bwa mbere uhageze, ndagusaba ko ukanda subscribe ugakanda kuri ako kamenyetso k'inzogera kugira ngo tubane mu biganiro byacu bitandukanye ndetse na filimi zinyura kuri channel. Uyu munsi tujye kuvuga ku mateka cyangwa se ubuzima bwaranze Jeannette. Ni umubyeyi mwiza ukundwa n'abatari bakeya, dore ko n'abakunda abantu. Ni umubyeyi ukunda guhoranitse ko ndetse n'umubyeyi w'abantu tumwita Mama Rwanda. Amazina ye yose yiswe n'ababyeyi yitwa Nyiramongi Jeannette. Yavutse tariki 10 z'ukwa munani 1962. Icyo gihe hari hashize igihe gito y'u Rwanda rubonye ubwigenge ruvuye mu maboko y'abakoloni b'ababirigi bari bararukoronije. Kubera amateka mabi yaranze u Rwanda ahanini ashingiye ku moko, Jeannette n'umuryango we babaga mu bihugu byo hanze bitandukanye nka Kenya n'u Burundi, akaba ari naho yize amashuri. Amateka ya Paul Kagame ndetse na Jeannette Kagame ntajya kure y'amateka y'u Rwanda, kuko Paul Kagame n'umuryango we nabo babaga mu bihugu byo hanze, babaga mu gihugu cy'u Uganda. Kagame yaje gusaba mu muryango we ko bamushakira umugore ukwiriye maze bamurangira Jeannette. Kagame yaje kujya mu gihugu cya Kenya kujya gusura Jeannette, maze agezeyo bahuza urugwiro asaba Jeannette ko nawe yazaza kumusura mu gihugu cy'u Uganda. Jeannette nawe yaje kumusura mu gihugu cy'u Bugande, ahageze baraganira ari nako urukundo rwabo rukomeza rugenda rukura, maze amubwira no ku mugambi wo kuzataha mu gihugu cyabo nka RPF. Jeannette akimara kumva iyo nkuru yumvise ari nziza, ari nako urukundo rwabo rugenda rukura. Nuko mu mwaka w'1989 Jeannette yabaga muri Kenya nibwo yashingiranywe na Paul Kagame. Ubukwe bwabo bwabereye mu gihugu cy'u Buganda, kuko bose babaga mu buhungiro kubera amateka yarangaga igihugu cyabo muri icyo gihe. Nyuma baje kwibaruka abana batandukanye. Uyu munsi aribo nanone bafitanye abana 4. Umukuru yitwa Cyomoro Ivan Cyomoro Kagame, uwa kabiri akitwa Ingabire Ange Kagame, uwa gatatu akitwa Ian Kagame, uwa kane akitwa Brian Kagame. Mu ntambara itoroshye inkotanyi cyangwa se ingabo za RPF zarwanye zo kubohoza igihugu ndetse no guhagarika Jenoside yakorerwaga Abatutsi, dore ko yari imaze koreka abarenga miliyoni. Mu 1994 nibwo umuryango wa Kagame waje gutahuka bagaruka mu gihugu cyababyaye. Amahoro yari amaze kuboneka kuko ingabo za RPF zari zamaze guhagarika intambara ndetse n'ubuyobozi bubi bwari buri mu gihugu bwari bumaze kuvaho. Nyuma yo gutahuka, Paul Kagame yakomeje gukora ibikorwa byo gushyira igihugu ku murongo, ari nako agenda afata bose bababajwe n'amateka yaranze igihugu akabasubiza igihugu cyabo, bose bakishimira kuba Abanyarwanda. Kugeza n'ubu ngubu umunyarwanda ahageze hose natinya kuba ko ari umunyarwanda, kuko Paul Kagame igihugu yaragifasha gishyira ku murongo muzima. Ariko muri icyo gihe Jeannette nawe ntabwo yari yicaye, kuko Jeannette nawe mu gihe umugabo we yabaga ari kugarura amahoro n'umutekano n'ubwiyunge mu Banyarwanda, Jeannette Kagame nawe yari ari kugenda ahumuriza abababaye, dore ko akunda abantu, yari ari kugenda afasha imfubyi n'abapfakazi ndetse n'abakene bari bariho muri icyo gihe bitewe n'amateka yararanze igihugu. Jeannette Kagame yagiye akora ibikorwa bidasanzwe, dore ko yakundaga gufasha abantu akenshi na kenshi, akunda gufasha ndetse n'ubu ngubu aracyafasha. Umugore yahawe ijambo kuko Jeannette yagizemo uruhare runini. Umwana w'umukobwa arongera asubira ku ishuri ava mu gikari, cyane cyane bitewe n'amateka yaranze igihugu. Nakomeje kukubwira icyo gihe higaga umwana w'umuhungu naho umukobwa we amashuri yabaga ari mu gikoni cyangwa se yabagomba kubaza ibyo mu gikoni gusa. Jeannette Kagame yakomeje kugenda agaragara mu bikorwa bitandukanye byo gufasha imfubyi n'abapfakazi ndetse n'abatishoboye. Tariki ya 24 z'ukwa gatatu 2000 nibwo isi yose yongeye kumenya Jeannette Kagame, ubwo Perezida Kagame yarahiraga u Rwanda kuruyobora ku mugaragaro. Amateka arandikwa ku isi yose, Jeannette Kagame babyongeye kwandika ku nkuta z'isi yose nk'umugore wa Perezida w'u Rwanda.
ubwo Perezida Kagame kandi yakomezaga kuyobora u Rwanda neza, na Jeannette nk'uko nabikubwiye ntabwo yakomezaga kuba yicaye, kuko yajya akora ibikorwa bitandukanye ku mugabane wa Afurika ndetse no ku isi yose. Dore ko yagiye akora mu mishinga itandukanye nk'umushinga wo guhagarika agakoko gatera sida ku mugabane wa Afurika, aho yagiye abihererwa ibihembo bitandukanye ku isi yose. Uyu munsi turagenda gacya kugira ngo umenye amavu n'amavuko ndetse n'amateka ya Jeannette Kagame. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kabiri nibwo Jeannette yashinze umuryango udaharanira inyungu Imbuto Foundation, n'ubu ngubu kandi akibereye umuyobozi. Uyu akaba ari umuryango wagize uruhare runini mu guhereza uburezi igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abana bacyo. Umukobwa arongera asubirana ijambo nk'uko nabikubwiye, ariko ndetse Imbuto Foundation yagezeho abantu bakukunda umwana w'umuhungu bose yagiye bashyigikira. Uburezi mu Rwanda burazamuka bitewe n'Imbuto Foundation, uruhare rwagizwemo na Jeannette Kagame. Turaza kugenda gacya kugira ngo ugende umenye amateka ya Jeannette Kagame, ijambo ku rindi ntihagire ikigucika. Jeannette Kagame yabaye umuntu wakoze ibidasanzwe, yabaye umuntu w'indashyikirwa, ndetse yakoze n'ibintu umuntu wari wese atapfa kwishobora, ariko yarabikoze kuko ni umuntu w'abantu, mama Rwanda, akunda abantu batandukanye, ndetse n'umuma mukunda guhora yisekera n'umubyeyi mwiza. Jeannette Kagame niwe tukiri kuvugaho. Yaje guhagarika cyangwa se guhangana n'agakoko gatera sida ku mugabane wa Afurika. Kugeza ubu ngubu nta muntu ukicwa na sida cyangwa se ngo wumve ngo umuntu hirya no hino ngo abantu bari kwicwa n'agakoko gatera sida yabigizemo uruhare runini. Jeannette Kagame nasanzwe yagiye atwara ibihembo bitandukanye, yagiye ahabwa n'imiryango mpuzamahanga kubera ko yagiye akora ibidasanzwe. Abenshi baramuzi, ndetse ivuze izina Jeannette Kagame isi yose irarizi. Nta muntu n'umwe utazi Jeannette Kagame kuko yagiye ahabwa ibihembo bitandukanye ku rwego mpuzamahanga, atari ku rwego rwa Afurika gusa, kuko yagiye ayobora imiryango itandukanye nk'umubyeyi ukunda abantu kandi uzi ibyo akora. Akaba yaragiye atwara ibihembo bitandukanye nk'uko nakubwiye, kuko yaje guhabwa ibihembo bitandukanye kuko yagize uruhare runini mu guhagarika agakoko gatera sida, ndetse n'indi mishinga itandukanye yagiye akora nko gufata umwana w'umukobwa akerekana ko umwana w'umukobwa nawe ashoboye ku isi yose. Aho biri gukorwa hose ubu ngubu bagiye bigira ku Rwanda, kandi byagiye bigiramo uruhare cyangwa byagizwemo uruhare na Jeannette Kagame. Ni umubyeyi w'imfura cyane, uwo wagenda ukabaza umukobwa ukamubwira ati ninde wagusubiza ijambo, akubwira umuryango wa Jeannette Kagame. Akoze ibidasanzwe we n'umuryango we, ibintu bitari byarakozwe n'abandi bantu, baraje barabikora birashoboka. Jeannette Kagame yagize uruhare runini mu kurwanya ubukene muri iki gihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi igihugu kiratemba amata n'ubuki, igihugu kimeze neza, umwana w'umukobwa afite ijambo mu nteko, abagore barimo hirya no hino mu byiciro bitandukanye, umwana w'umukobwa yahawe ijambo. Ibyo byose byagizwemo uruhare na Jeannette Kagame nk'uko nabikubwiye. Yagiye akora ibidasanzwe nk'uko wabyumvise hejuru, ni umubyeyi wakoze ibidasanzwe kandi ubu ngubu ugikora ibidasanzwe. Uyu munsi twagarukaga ku mateka ndetse n'ubuzima bwaranze Jeannette Kagame, amwe muri ayo yari ayo ngayo tuvuze. Twabanye igihe kinini, hari icyo ukuye muri iki kiganiro? Njye twabanye muri iki kiganiro twagiranaga nitwa Brown. Tuzasubira ubutaha, nimba hari andi mateka ushaka ko twavugaho cyangwa se hari undi muntu w'icyamamare ushaka ko twakubwira ubuzima bwiwe, uhawe ikaze, wandike muri comment utubwire icyo ushaka cyangwa se n'icyo twahindura, ndetse unadutere inkunga nimba hari icyo wumva wadutera inkunga. Ibitekerezo byawe birakenewe. Tuzasubira ubutaha mu kiganiro cy'ubutaha. Turakomeza tugenda twirebera amafoto ya First Lady cyangwa se Mama Rwanda kuri channel yacu General Media TV. Umubyeyi udasanzwe wakoze ibidasanzwe, ese wowe agusigiriye isomo? Umubyeyi ukunda guhorana inseko ku matama yiwe, n'umubyeyi ukunda abantu, ukunda guhora aseka ntabwo wamubona arakaye. Abenshi baramukunda kuko ni umubyeyi w'abantu. Nakoze kubana natwe, tuzasubira ubutaha.